indi ikindi cyemezo gikomeye cyane yashyizemo umwana muto Ishimwe Aniset birumvikana nundi ruboneka Jean Bosco akaba asohotse by'ukuri kipe ya PFC yagiye kuri pression cyane ikomeye attention imbere za muryango atashaka turebe ya Aniset jiringiraga mu rugo rwa mahina giri Aniset araka turebe shot go Adil Mohamed Mugyena Fugakako Afashi Kemezo Jikome Chane Chakusora Umuchini Shambosko Ruboneka Akashira Mumana Anise Tutaraja Zinyaka Makumyabiri Mumuchina Mwuyunguyu Aho Ama Irgwe Jikombe Yerakome Jekuyoka Kumu Toza Adil Buria igitego wa mugari kimeze nk'urupfu ntumenye giturutse David akazi gakomeye kuno musore Aniseti umupira wavuye kwa Mugunga Ive Aniseti yarazamuka akina na Byiringiro Lage arafurena arakata asanga Aniseti yamaze kwinjira mu rugo rwa mahina umusore twashimye Aniseti nakina umusore w'umuhanga umusore twabonye cyane w'amacenga menshi yakoze kontrole imwe yori yata umupira w'ukuguru kw'ibumoso arangije taposa umusore Adolphe Itego kikipe ya pele kumusaba ikipe ya Rayon Sports umusore Ishimwe Aniseti wagurukije abakunzi b'ikipe yayambuka anagera mu kibuga kikase imitutu umusore ukoze akazi gakomeye ku mupira uvuye kwa Byiringiro Lage wafurennye Aniseti akora kontrole n'ukuguru kw'indyo Joriyanti umupira w'ukuguru kw'ibumoso arangije abura amaso areba uko umuzamu Adolphe ahagaze arangije atamupurasa umupira n'ukuguru kw'ibumoso terekamo igitego Ishimwe Aniseti ukoze amateka umusore ukiri mutoya ugira icyizere amata mikeya gusa ku mukino wa karasike atatekamo igitego abakinnyi bagenzi bamutoranga ati Petit Frere unafanya kazi unafanya kazi kabisa ndakeka ko uyu ari umwana umaze imyaka akurikirana izi